ni radiyo ijwi rya rubanda. Inshuti mukurikira ibiganiro bya radiyo ijwi rya rubanda, uyu munsi ni tariki ya 17 z'ukwa gatandatu 2020. Nk'uko nabibasezeranije, dufite urubuga rwa twese, dufite abatumire hano muri radiyo ijwi rya rubanda. Abatumire bacu ni Bwana Ambrose Nzeyimana na Bwana Valens Maniragena. Twabatumiye hano muri studio kubera inyandiko banditse vuba aha bahuruza abanyarwanda. Iyo nyandiko bayise Intabaza, ubwo bari butubwire ukuntu iyo nyandiko bayitekereje, impamvu bayanditse, ibikubiyemo mu magambo arambuye, ndetse niba hari n'abafite ibibazo mushaka kubaza mukaba mwasabye kwinjira muri studio, ndi buboherereze, bamwe naboherereje link kugira ngo bashobore kwinjira muri studio, urufunguzo, ariko n'abarabishaka na ribahereza niba babisabye kuri WhatsApp kuko ndajya nyicunga. Ariko abo batumire bacu ngiye kubaha ijambo badusobanurire ku buryo burambuye ibirebana n'iyo nyandiko. Bwana Ambrose na Bwana Valens, nagira ngo mbahe umwanya mubanze mwibwire abakurikira ibiganiro bya radio TV ijwi rya rubanda. Komera Bwana Stimbone, umunyamakuru ku ijwi rya rubanda. Nitwa Ambrose Nzeyimana, umuhutu ukomoka mu Kanage, w'umucikacumu. Nkaba mba mu Bwongereza, nkaba mparanira uburenganzira bwa kiremwamuntu kuva mu myaka yo hambere, n'ubu ngikomeza. Nibi ngibi no kuba turi hano muri studio yawe y'ijwi rya rubanda, no kugira ngo dukomeze guharanira ubwo burenganzira bwa kiremwamuntu. Nkaba mbone hakanye ko gusuhuza abakurikiye iyi radio muri aka kanya, n'abazakurikira iki kiganiro mu minsi izakurikira. Kibazo gukomeza mu kanya. Urakoze Valens. Urakoze Simeo, ndagusuhuje cyane. Ndasuhuza n'abakurikiye radio ijwi rya rubanda, ndasuhuza na Ambrose duhure muri iki kiganiro. Nanjye ndagira ngo wenda nongere nibwire abakurikiye ijwi rya rubanda ko nitwa Valens Maniragena, ko mba mu Burusiya. Ndi umunyarwanda ukomoka mu Rwanda nyine, mba mu Burusiya aho nkora akazi k'ubwarimu. Nk'uko nyine Ambrose yavuze ko aharanira uburenganzira bwa muntu, nanjye ibyo ndabikora mu buryo umuntu yavuga ko ari parallel y'akazi principal. Hano kuva mu mwaka wa 2004 nyobora umuryango udaharanira inyungu witwa Icumbi, washinzwe n'abanyarwanda mu mwaka wa 1996 hano i St Petersburg. Uretse n'ibyo kandi nje mfite n'ishaka barizwamo ishaka Ishema ry'u Rwanda. Ariko nakeka ko uyu munsi turavugana cyane cyane nyine ku byo nje na Ambrose twanditse mu kwezi kwa gatanu nk'uko wabitanze mu butumire. Ndagira ngo nifurize bose kubikurikira neza, nizera ko biragenda neza. Murakoze. Murakoze cyane Bwana Ambrose Nzeyimana na Valens Maniragena kuba mumaze kutwibwira mu magambo avunaguye. Nagira ngo mbahe urubuga mutubwire iyo nyandiko mwanditse yitwa ngo iki, kuki mwasanze ari ngombwa kuyandika, hanyuma munatwibutse ingingo z'ingenzi mwasanze ari ngombwa gushyiramo.
icyo kibazo ni ingenzi koko. Inyandiko umutwe wayo witwa Intabaza, yerekana aho u Rwanda rwagana abarwanya ingoma mpotozi ya FPR Inkotanyi batereranye rubanda. Nuko twayise igitekerezo aho cyaturutse. Burya iyo abantu babiri barebye ikintu kimwe bashobora kukibona mu buryo butandukanye. Nshobora kubona abantu benshi batambaye inkweto, nkaba navuga nti bariya abantu bashobora kuba ari abakene kuba badafite inkweto. Undi yababona batambaye inkweto akaba yavuga ati ahubwo mbonye isoko ry'inkweto, mbonye abantu ngiye kugurishaho inkweto. Urabona, ubwo tuba tubonye ikintu kimwe ariko tukakibona mu buryo butandukanye. Ku byerekeranye rero ibibazo by'iwacu, muri iyi minsi twararebye tubona ibiri kuba, tubona hari aho bihuriye n'amateka twanyuzemo. Turavuga tuti turabona ibintu biri kujya ahantu habi, nitutabwira abantu ko ibintu biri kugana Igwa Ndabaga ngo ugira icyo ashobora abe yagikora, n'udashoboye wenda kugira icyo akora abe yamenya ko hari ikintu kidasanzwe gishobora kuba. Igitekerezo naho cyavuye ku buryo twasomye ibiri kuba muri iki gihe bijyanye na politiki y'u Rwanda rwacu. Ubwo mugenzi wanjye Valence yanyunganira yongera kuri aho ngaho aho igitekerezo cyaturutse. Urakoze. Amfite ndumva bisobanuye neza ko birumvikana ko iyo umuntu arebye ibintu biri kuba ubu ngubu mu Rwanda, umuntu wese wagerageje kureba n'ibyabaye nyine mbere abonamo gusa, nubwo wenda bitisubiramo neza. Uzi ko dukunze kuvuga ko amateka agenda rimwe na rimwe asa n'ayisubiramo, ariko nyine icyo kibazo cyo kugira ngo dusome noneho wenda tugerageze kuba twakwirinda ingorane zabaye nko muri 59 se ndetse n'izabaye nyuma ya 94, ni ngombwa ko abanyarwanda nyine tuvuga tuti aha ibintu bihuriye hehe, dushobora kubyikiza dute. Kuko nk'urugero umuntu yakwibutsa ko mu gihe cy'intambara hari abanyarwanda twatakaje bageragezaga gukangurira abanyarwanda kureba neza aho ikibazo cyari kiri. Uwa mbere muri bo uzwi cyane w'imena ni Gapyisi Emmanuel, weretse abanyarwanda cyane abari bari mu ishyaka rye ndetse n'abari muri Force Democratique de Changement, ababwira ko mu by'ukuri hari ukwibesha ku mwanzi, ku muntu wari gutera ikibazo mu Rwanda. Donc muribuka ko icyo gihe bamwe bumvaga ko ikibazo kiri kuri Perezida Habyarimana, icyo gihe wari perezida w'igihugu. Nyamara ikibazo mu by'ukuri si kuri Habyarimana, ahubwo ikibazo cyari kiri mu bateye intambara ku banyarwanda bagamije kwisubiza ubutegetsi. Kubera ko abanyarwanda icyo gihe batashoboye kumva Gapyisi, byagize ingorane twese twabonye. N'ubu ngubu twagerageza kureba tukibuka ko nk'umuntu witwa Kizito, aho agaragarije buriya butumwa bwe yatangaga mu banyarwanda bwo kugira ngo biyunge koko, ubwo asaba abanyarwanda gukora ku buryo ubwiyunge bwaba nyabwo. Byagaragaye ko ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi muri Kigali kuva muri 1994 bwumvise ko ubwo butumwa Kizito ari gutanga bubabangamiye, bahise bakora uko bashoboye kugira ngo bamwikize. Ibi rero bikagaragaza ko ibintu uko bigenda bisubiranamo dushobora kugira ingorane cyane dushingiye kuko hari abanyapolitiki bari mu Rwanda nka Madamu Victoire Ingabire, Ntaganda Bernard n'abandi bigaragara ko bari guhohoterwa bazira ko bari kuzamura ijwi ngo ibibazo abanyarwanda bafite bibe byakemuka hatagombye kumeneka amaraso. Ariko kugira ngo abo bantu babumve, ahubwo abo banyapolitiki bakaba bari gushaka guhimbirwa ibyaha byo kubongamira umutekano w'u Rwanda. Ngira ngo kumva rwose kugerageza kureba amateka
icyo atwigisha, icyo yatweretse, noneho tukanagerageza kureba ibyo turi kubona ubu ngubu ahantu bishobora guhurira, bityo tukaba twabona uburyo bwiza bwo kubikika, bwo gukika izo ngaruka mbi. Yega ko ari umusanzu turi kugerageza gutangarira Ambroise n'abandi benshi mbona bakomeza gutekereza nyine muri ubwo buryo. Sinzi ndumva ari uwo twakuye icyo gitekerezo. Reka nongereho, usobanuye neza ingingo twibanzeho twerekana nyine ko hari ibimenyetso bigaragara bisa mu mateka y'igihugu cyacu, ari amateka yo hambere muri za 59, 60 na kangahe, muri 94 n'ubu ngubu. Nakongeraho ko turebye uko ibintu byari bimeze mbere ya 94, hagati ya 90 na 94, tukareba n'ubu ngubu uko iterabwoba rigenda ryiyongera, uko icyumweru, amezi agenda ahita. Muri iki cyumweru hari ahantu nasomye ko mu kwa kane ejo bundi, hagati y'itariki ya 5 na 15 z'ukwa kane, bafunze abanyamakuru 10. Abanyamakuru 10 hari abafunguwe, ariko mutekereze gufungira icyarimwe abanyamakuru 10 mu gihugu nk'u Rwanda tuzi ko nyine n'ubundi batubahiriza uburenganzira bw'abanyamakuru. Iyi ntabaza twayanditse turi gutekereza tuti abanyarwanda koko dukomeze turebere ibintu bizatugweho, nta twibajije dutekereje, twibaje tuti twakora iki kugira ngo tutazagwa aho twaguye, aho ubutegetsi bubi bwatugwishije muri 94. Si ubutegetsi bubi gusa, n'abari bafitiye imigambi mibi igihugu, ubwo ni inkotanyi birumvikana. Tukavuga tuti abanyarwanda dukomeze turebere, benshi babe ba ntibindeba, twere kwibaza icyo twakora kubiri kuba tubirebesha amaso kandi tubona iyo biganisha. Iyo ntabaza umuntu iyo usomye ibitekerezo dushyiramo, tuyirangiza twibaza ku cyakorwa. Mugenzi wanjye Valens avuze ibyo bagapyisi bari bagerageje, ariko ntibumva, abantu ntibabumva. N'ubu muri iki gihe hashobora kuba hari abafite ibitekerezo biri gusa n'ibishaka guhuza abantu, ariko hakaba hari ibitari gukorwa neza uko byakagombye. Ariko nanone abanyarwanda natwe ku giti cyacu, umuntu aho ari, twagombye kwisuzuma, tugafata akanya tugatekereza, umuntu akibaza ati niba Victoire Ntaganda bamufashe bakamufunga, ngewe ku giti cyanjye nakora iki? Ngomba gutegereza ko uyobora ishyaka ambwira icyo ngomba gukora? Uyobora association runaka irengera ikiremwamuntu agomba kumbwira kugira icyo nkora? Ejo bundi ubwo Ntaganda na Victoire baterwaga mu ngo zabo, benshi twarabikurikiye, benshi bibaza icyo bakora. Bwarakeye ndavuga nti nakora iki? Uwo munsi nari ngiye gusohoka ngo njye
kuri ambasade y'u Rwanda hano mu Bwongereza, mpajyane yo pankarite nsaba ko Kagame na FPR bareka gukomeza guhohotera Victoire Ingabire na Ntaganda n'abandi bose bari guhohoterwa. Ariko kubera ibyari biri kuba hano i Londres, abazungu n'abirabura bari kurwanira mu mihanda, biganiyeho n'abantu, turifata tutaza kugwa no muri iyo mirwano y'abirabura n'abazungu. Ariko bwarakeye ndavuga nti reka nibura nkore press release mvuga ibyabaye kuri Victoire na Ntaganda. Iyo nyandiko nyigeze kubo nkeka bashobora kugira icyo bakora. Iyo press release narayanditse, ubu nayishyize kuri blog yanjye The Rising Continent. Abantu bari kuyisoma, abatari bamenye ibyabaye muri weekend kuri Victoire Ingabire na Ntaganda, basoma iyo blog bari kubimenya. Icyo muri iyo ntabaza dusaba ni ukugira ngo buri munyarwanda mu gihe abonye akarengane kari gukorerwa mugenzi we, twere gutegereza ngo hari abashinzwe kurenganura abari kurengana, kuko bariya benshi imiryango yacu y'irangoma yarayimaze. Hari abavuye muri za prison, hari abishwe n'inzara, bakeneshejwe. Akarengane ni kenshi irangoma ikorera abanyarwanda. Intabaza turi kugeza ku banyarwanda no kugira ngo buri muntu yirebe, yibaze icyo yakora. Reka mbede cyaho wenda Valence nawe hari icyo yakongeraho. Nibyo Ambrose, reka nkunganire. Njyewe uyu munsi hari abavandimwe babonye ubutumire bwa Simeo, barambwira bati ariko se ko mukunze kuvuga kuri radio, mbona ibyo ngibyo bizafasha abanyarwanda kwikiza gute? Nkuko nyine wari umaze kubisobanura, impamvu y'intabaza ko ari kugira ngo buri munyarwanda nyine abe yatekereza ku musanzu yatanga. Nuko ndabwira nti byari byose nubwo uri kuvuga gutyo uti ntacyo byatanga, turi kuvuga bari kuvuga ngo niyo radio wenda ngo ntibayumva ari benshi mu Rwanda. Ndabwira nti byari byose kubwira abanyarwanda bakebura, ukibutsa nk'abo umunyamakuru Chuma Hasani yagerageje gutabariza akabizira, akaba ngo bari muri prison kuko ari muri abo banyamakuru Chuma wavuze bafashwe, we akaba anakiburana kugira ngo abo bantu bumve ko niba we yaremeye gufata gushyira ubuzima bwe mu bibazo, ariko kugira ngo ikibazo byabo bigaragare bije ahabona abantu babimenye. Noneho ni igihe kugira ngo n'abandi nabo babe batekereza bati uriya muntu, aho kugira ngo ubutegetsi bumujane bumubike ahantu tutazi tuje kumva gusa ngo ejo bundi ngo yimanitse ku idirisha cyangwa se iki. Byari bikwiye ko abantu batekereza niba bamusura, nizere ko bamusura, bakaba bamwegera bati dushaka kumenya umunsi ku munsi uko yaramunsi uko yiriwe. Icyo gihe bikaba ndetse hakuriya nyine nk'uko uvuze ibyabaye muri weekend, nabonye abantu baragerageje, uretse ko nyine batari benshi, ariko niba koko abantu bumvise ko nk'umuntu nka Ingabire cyangwa nka Ntaganda batewe n'inzego, nkeka ko igihe kigeze kugira ngo abantu bashire ubwoba babe batinyuka kwegera urwo rugo bakabaza no kubaza abo bantu bari gusaka batari ko uyu muntu mu kumushaka ni iki kibi yakoze. Kuko urabona batwaye inkuru ya barafinda bajana Indera, abanyarwanda barabyakira nkaho nta kibazo kirimo, kuko umuntu wese sinzi niba mubyibuka mu gihe cya terror muri Union Soviétique muri les années mu myaka ya za 37 30 na kangahe, abantu baje kubona bakabona umuntu baje kumukura mu rugo, noneho abantu bagaceceka, ariko byarangiraga wa undi baragiye bakamwica, nabo bakazaza bagafata undi bakagenda gutyo. Amaherezo ugasanga abantu basigaye wenda nko mu nzu harimo abagore basigaye bose bakekana ibintu aho mu by'ukuri tugomba kwikiza icyo kintu. Ubwo bwoba butuma tutizerana,
tutumva ko dushobora guhereza mugenzi wacu akaboko tukamufasha, keka ko igihe kigeze kugira ngo twumve buri munyarwanda yumve ko akwiye kumva ibya mugenzi we. Niba bamutwaye akamwegera akaza akabaza ati ariko se uyu muntu mumujije iki, niba abajije ari umwe birumvikana ntabwo ingufu ari nyinshi, ariko nibagera kuri 5 ku 10 hari igihe wa umupolisi uje gusaka azabanza kwibaza atazahutaza ibintu nk'ibyo. Donc icyo ni ku bantu bari wenda hafi y'abo ngabo bari gutotezwa. Ku muntu uri hanze uretse nyine nk'ibyo uvuze we Ambroise wakoze iyo communique, n'undi wese hari abagiye batanga amatangazo, amabarwa afunguye, ibyo nabyo ni ibikorwa. Ariko nk'icyo gitekerezo mwari mwagize cyo kuja kuri ambassade, yega ko nubwo bwose iyi periode ya confinement ishobora gutuma wenda abantu batinya kuja hanze, nyine iyi klima y'uko abazungu hamwe batari kwemeranye, bamwe n'abirabura bari kugenda bakaja gukora za manifestation suite ya biriya byabaye muri Amerika, ariko ntibibuza ko abanyarwanda mu by'ukuri bari bakwiye nk'ubu kwegera za ambassade z'u Rwanda bakababwira ko ibikorwa uburyo bari guharsora donc guhugeta, wenda ntabikoresha mu Gifaransa, guhugeta Ingabire na Ntaganda na Barafinda ndetse n'abanyamakuru ko tutabyemeye. Icyo gihe ndetse n'ahatari za ambassade dushobora kuja kuri za konsira z'ibihugu tuzi bishigikiye iriya guverinoma iri Kigali, kugira ngo tubereke ko iriya guverinoma ari gukora nayo ibintu iri gukorera abanyarwanda mu by'ukuri ari ibintu bibi kandi tutabyemeye. Tugarutse inyuma twakwibuka ko igihe Gapyisi yishwe, aho kugira ngo abantu bamenye batekereze neza bavuga batari kuriya muntu azize iki, hari abihutiye kuvuga ngo yishwe na Habyarimana. Bwa butumwa we yari yatanze bwasohotse muri ya journal ye Forum Pe Demokarasi, abantu barabwibagirwa kandi byakozwe nyine n'abantu bari babizi bo. Ariko ubu ngubu nkeka ko kubera nyine wenda evolution ya uburyo bwo bw'itumanaho, hari uburyo abantu bari bakwiye gukoresha tukumva ko ibintu bikwiye kuvugwa uko bibaye, noneho n'ushoboye kuba yabitekereza wenda akaba nta kintu yumva muri yahita akora, ariko akabigeza ku bana akabwira ko ibintu byavuzwe kandi ko biriya bintu ari bibi, ko hari ababyamaganye kandi ko mbese bikagezwa ubu ubwo butumwa bukagezwa ku bantu benshi ku buryo bishoboka. Numva wenda ari uko twakomeza. Reka nongeraho kandi navuze ko hari press release nanditse, uburyo yanditse murayisanga kuri iriya blog nababwiye The Rising Continent kuri internet, ariko ni press release umunyarwanda wese uri mu mahanga ashobora kwiyitirira, donc kuyikopiya akavanaho izina riri munsi akayigiriye, noneho akayohereza umudepite waho atuye. Donc ushobora iri mu Cyongereza, abari mu bihugu by'ibyongereza bashobora kwigira iyabo bagashyiraho izina ryabo, bakashaka umudepite waho batuye bakayimwoherereza. Nta kindi bagomba gukora kuri iyo text, kuko n'ukuyikopiya ugapastinga gusa. Icyo ni kimwe. Ikindi twavuze kuri biriya bikorerwa abaharanira kurenganura abanyarwanda ba Victoire, ba Ntaganda, ba Diane, ba Barafinda n'abandi. Valence yaravuze ati mu gihe hari kibabayeho abanyarwanda bandi bari bakwiye kujya bahurura bakaza kubaza ikibaye. Hari inkuru imaze iminsi kuri murandasi y'ibintu byabereye kuri uriya mubyeyi, kuriya mukobwa wo muri Cyuve mu Ruhengeri muri Musanze.
ibyabaye kuri uriya mukobwa, iyo hatagira umuntu ufata kariya gaklipu, kariya kavidewo, ntabwo twari kubimenya. Icyo nshatse kuvuga ni iki: abanyarwanda benshi kuri iki gihe mufite amatelefone afite za kamera. Ingero zo kurenganywa ni nyinshi cyane ku buryo ziba imbere muzinyuraho umunsi ku munsi aho mu Rwanda. Ufite telefone ajya agira ubutwari afilime, ntabwo bigomba kuba birebire, bibaye birebire n'umunota, mukora agafilime k'ibyo muri kubona birenganya bagenzi banyu. Hari imiryango myinshi iharanira kurenganyura abanyarwanda, iriya Clear ya Matata, ba Gatebuke, ba Denise Zaneza, ba René Mugenzi, n'abandi. Utwo duklipe twafashe aho akarengane kari kubera mu Rwanda, kutwohereza izo za organisation ntabwo bigoranye. Ikindi kitagombye gutera ubwoba nuko hari ibintu abakongomani bigeze gukora, bakajya bumvikana ku isaha, noneho umujyi wose wa Kinshasa ukavuza amadebe, umujyi wose n'amafirimbi. Mu gihe umuntu uharanira kurwanya akarengane, umunyamakuru, azongera gufatwa nk'ubu, dukurikije uko biri kugenda, iyi weekend itaha nayo ishobora kudasiga ubusa, kuko nta cyumweru cy'ubusa hari i Kigali. Hagize ufatwa muri iyi weekend cyangwa muri iki cyumweru, kuwa mbere w'igitaha nka saa sita z'i Kigali zo mu Rwanda, abantu bose bababajwe nuko gufatwa k'umunyamakuru cyangwa munyapolitiki uwarigishijwe aho bari mu ngo zabo. Si ngombwa ko basohoka no mu ngo zabo, bagafata isafuriya yabo, igikarayi, bakavuza ingoma, berekana, babwira abaturanyi babo bati ibiri kudukorerwa turabirambiwe. Ibyo bintu bishobora guha sinyare ko hari abaturage mu Rwanda barambiwe akarengane bari gukorerwa, kandi ibyo ntabwo bikwiye exposa. Uri iwawe ufashe. Hano mu Bwongereza hari ukuntu bari kujya babwira abongereza kuri televiziyo bati isaha iyi n'iyi abenegihugu mwese tuzasohoka dushimire abakozi baturwanyeho muri iyi COVID-19. Iyo saha yagera, abenegihugu bose babishaka bagasohoka bakajya mu madirishya, bakavuza ingoma, bagakoma mu mashyi, bashimira uko abaganga n'abaforomakazi babitayeho. Twebwe ari iwacu, kubera ko akarengane karenze, natwe dukwiye kujya dusohoka, tugasohokera ku isaha imwe, tukamagana dukoresheje ibyo dufite hafi, ingunguru, ikarayi, tukavuza ingoma, abaturanyi twese tukumva ko ibyo turi gusakuriza ari akarengane kari kudukorerwa. Ambroise, nshobora kukunganira
ko ndumva icyo kintu uzanye ni peu nouveau kandi ni byiza ngo kugira ngo abaturage babe bakoresha ubwo buryo bwo mu rugo iwabo ariko bakabahanye bape babikoreye ku isiri. Ariko nk'uko wari ubivuze hari akantu ndagaruka ku tuntu tubiri. Hari kuri iki cya nyuma wari uvuze cy'iyi weekend ishobora kugira ibibazo. Twibuke ko niba numvise neza kuwa gatanu tariki ya 20 ashobora kuba aribwo bazasoma urubanza rw'uriya munyamakuru Cyuma Hassan. Icyo gihe rero nk'abantu rwose babonye kandi bashimishwe n'uburyo yerekanye ibyabaye ari kuri Banyahe, donc bari bakwiye kureba niba hari uburyo byamenyekana kandi ubutegetsi bukamenya ko abantu yagaragarije ko arajwe ishinga n'uko bafashwe n'uko babayeho, nabo batabirangaranye, nabo bashimishwe no kuba bamenya uko abayeho. Ibyo ubwo hari ubwo buryo, hari ubwo bwo gukurikira uburyo urubanza ruzasomwa, noneho byaba ari ibintu wenda byo kwishimirwa bikishimirwa, hari n'ibintu byo kubabara byo gutera akabaro, ariko abaturage bakagaragaza ko bari kumwe nabo. Icyo ni kimwe. Ikindi, hari ukuntu waruvuze uti iriya press release nanditse buri munyarwanda ashobora kuyikoresha, ni byiza. Hari ukuntu wavuze nyine ko yashiraho izina rye ngo ntagire icyo ahindura. Ngenda gira wenda nk'uko dusanzwe dukora ubundi, hari kubera ko tumaze igihe dukorana nje nawe, numva ko ari ibintu byiza tugomba gukomeza kuba nka principe. Umuntu waba agiye gufata iyo text yawe akaba ashaka akabona hari ikintu cy'igitekerezo yashiramo wowe utashizemo kugira ngo iryohera bari kubigezaho, numva yagishiramo donc kugira ngo iro contenu atayigize mbese atayikenesheje, ahubwo ayikijije yongeyemo ikindi kintu gisha. Ibyo ngibyo numva ko ari byiza kugira ngo umuntu nawe agire iyo latitude, mbese ubwo bushobozi bwo kuba yakongeramo ikintu abona wenda nk'aho ari tuvuge nk'umuntu uri mu Burusiya akabona ko hari ikintu kigomba kongerwamo kubera ko ubutegetsi hano bushobora kuba buri ibintu ku bundi buryo, ni ngombwa ko acyongeramo. Muri ahandi bikabuko, ariko igitekerezo nyamukuru kirumvikana ni ukugira ngo twereke abantu bakorana na buriya butegetsi mu by'ukuri budashishikajwe n'uko abanyarwanda bagira nyine uburenganzira bwabo babwumva, mbese bakaba banezerewe ko ubwo butegetsi budakwiye gushyigikirwa. Nicyo nshaka kongeraho. Ariko mu gihe wenda ngira aha navuga aho iyi ntabaza yanavuye, kuko ubundi ndagira ngo wenda nabivuzeho gatoya, ariko ndagira ngo abantu bibuke ko nje nawe hari umushinga dukoraho, umushinga wakozwe na Ishamwe Icumbi, umushinga witwa Ibirari by'Amateka, aho tugerageza kureba muri uwo mushinga ndabivuga mu magambo make gusa kubera ko nyine tumaze n'umwaka wa 3 turi kuwukoraho, donc kubera ko tugerageza tureba abanyarwanda basize ibirari mu mateka y'igihugu cyacu. Mu mwaka ushize mu kwezi kwa 4 twasohoye agatabo, inyandiko yerekeye abagabo 6 bayoboye u Rwanda mu kinyejana cya 20. Ubu ngubu turi gukora ku bantu batandukanye, kuva habakurikiwe hari inyandiko de Rwanda nije twemera kupubliya, bashobora kuba barabonye ko hari abo twanditseho, ariko turacyakomeza kandi dukomeza buri gihe. Ndumva babona ko tugenda tubasaba kudufasha kumenya amateka ya bamwe tuba twidentifiye. Hari abo tuzi neza ko arabo tuba wenda tutanatekereje ababa bashimishwe n'uwo mushinga, bakaba dutera nabo inkunga muri ibyo bitekerezo. Aho kandi nshaka gushyiraho aho bihuriye n'uwo mushinga kugira ngo bamenye ko muri uko gutekereza ku ntabaza atari ibintu byatuguye ku ijuru, byatuguye ku mutwe, ahubwo ari ibintu byasanze turi gukora uyu mushinga, no tukabona no gutanga iyo ntabaza ari ngombwa. Kuri uwo mushinga tudatandukiye ibyo twavuga byo ku ntabaza, uwo mushinga aho waturutse nuko abazi uko FPR ikora bazi ko yavanyeho iyigishwa ry'amateka mu Rwanda. Amateka ntakigishwa mu mashuri, kandi tuzi ko utazi iyo aturuka ntamenye iyo agana, ku buryo twaravuze twatekereza tuti ni gute mu gihe FPR idashaka ko abanyarwanda cyane cyane urubyiruko rutamenya amateka
y'aho u Rwanda rukomoka nyayo, ni gute twafasha urwo rubyiruko kumenya ayo mateka, ariko tutabakoreye inyandiko ibigisha amateka nyirizina. Niho igitekerezo cyo kuvuga abantu babaye ibirangirire mu gihugu cyacu, tukavuga ubuzima bwabo mu gihe cyabo, n'uruhare bagize mu mateka y'icyo gihe. Twasanze ari uburyo bwo gutuma abazajya basoma ayo mateka y'abo bantu bamenya n'amateka y'igihugu mu gihe abo bantu bari bariho. Naho uwo mushinga nyine ibirari by'amateka waturutse, twagaruka ku Ntabaza. Nagufasha ndumva Intabaza mu by'ukuri ibintu byose twateganyije abantu bumva twagerageje gusobanura neza ko yari igenewe abanyarwanda bose muri rusange, ariko buri munyarwanda ku giti cye, kugira ngo yumve niba hari ikintu yakora kugira ngo ibi bihe bibi turimo bitwibutsa ibyo twabayemo muri muri myaka za 90. Twe twari tukiri wenda abajene, ariko hari n'ababibayemo wenda ibigiye kumera nkabyo muri za 59, ariko ibi bihe birabitwibutsa. Noneho kugira ngo buri muntu atekereze arebe ikintu yakora ubu ngubu cyatuma inzira mbi bishobora kutugezamo tutayijamo, ahubwo tukagera ahantu heza. Yengeka ko muri make twaba twabivuze, ahubwo tukaba twahura urubuga nyine umunyamakuru Simeo niba hari n'abandi bari mu ntuze bakaba babitubazaho kugira ngo twenda twere kwizimba mu magambo. Oya, ibyo kwizimba mu magambo byo ntabwo ari ikibazo, kuko urubuga rwa rurwanyu mwebwe mwasabwe rwose kutubwira imvo n'imvano y'iki gitekerezo, ndetse no kutubwira ibyo mubona byakorwa kugira ngo ibintu bitazaba nabi kurushaho. Ikibazo kimwe nabaza yenda ubu ni icyo kubaza nti ko bamwe muri mwe wenda cyangwa se umwe musanzwe muzi ko hari amashyaka cyangwa imiryango, yaba imiryango idaharanira gufata ubutegetsi ndetse yaba n'imiryango iharanira gufata ubutegetsi, bajya bita amashyaka, bamwe bita amashyaka yo muri opposition, ko muzi ko ihari kandi ko abishyize hamwe nta kibananira, ngo niko bavuga. Icyo gitekerezo kuki kitavukiye mu miryango nk'iyo ngiyo, niba hari iyo murimo, ngo noneho kizamuke gifite ingufu, gitangazwe gifite ingufu, noneho kigere ku bandi, ndetse kinyuze no kuri za mekanizme no kuri system iyo miryango ifite yo gukora ubukangurambaga. Kuki mwasanze ari ngombwa gutanga icyo gitekerezo ari mwebwe babiri ku giti cyanyu, kandi wenda hari imiryango murimo yashoboraga kubitiza ingufu? Reka nsubize aho ngaho. Nibyo koko ngo abashyize hamwe bishe umwanzi, niba umugani ari ukuvuga. Gushyira hamwe bitanga ingufu koko, ariko hari n'igihe gushyira hamwe bizimya ibitekerezo bifite akamaro. Mu gihe hari igihe hari abantu bakunda kurekupera ibitekerezo by'abandi, igitekerezo gifite akamaro bakumva ko atari bo bakigize, bagakora uko bashoboye kugira ngo kitagira n'aho kigera. Ibyo ni urunturuntu kandi twese turabizi.
aho kugira ngo umuntu abe agira ipfunwe ko igitekerezo yari afite kitagize aho kigera kandi yumva gifite ireme, umuntu ahitamo kukinyuza aho yumva cyagira akamaro, bitabujije ko umuntu rimwe na rimwe aba atagerageje kugira ngo agire aho anyuza ibitekerezo nk'ibi ngibi. Ariko mu gihe ubikoze rimwe, kabiri, gatatu, ugasanga abo ushaka ko mufatanya nk'icyo gitekerezo batagishyuhiye nk'uko nawe wumva kigushyira ku nkeke, ntabwo wongera kubitabaza kugira ngo icyo gitekerezo mugikorane. Nako navugaho ku mpamvu igitekerezo cy'intabaza, uburyo nge na Valens twagishyize hanze, twakigejeje ku banyarwanda, simbona ko hari abandi bakigejeje ku banyarwanda ku uburyo tukivuga. nakunganira Ambrose. Yego ubundi abanyarwanda bari abahanga cyane cyane mu guca imigani, baravuga ngo abashyize hamwe nta kibananira, sibyo? Ku ibintu biryoha, ariko bakongera bakavuga ngo uburo bwinshi ngo ntiburyoshye umusururu. Imigani ugasanga hari aho bitanga quelque confusion. Muri situation yacu ntabwo ari uko twanze kunyuza, nkanjye nababwiye ko ndi umuyobozi w'umuryango udaharanira inyungu witwa Icumbi, ariko nkaba mfite n'ishyaka mbarizwamo, ariko ntabwo bivuga ko ku ishyaka hari ibinyuze mu rwego rw'ishyaka bikorwa bijyana kuri uko mu gushyira mu bikorwa iyo ntabaza kuko bayibonye nk'abandi. Ahubwo akantu nje nshaka kongeraho ku byo Ambrose nanone yari amaze kuvuga, mu by'ukuri tumaze kubipiburiya nyine nk'abantu babiri twicaye tugatekereza tugafata ikintu kimwe, umuntu yakwizera ko abanyarwanda benshi basoma, entre autres babisomye se ku Ijwi rya Rubanda, hari ababisomye kuri The Rwanda, hari ababisomye kuko intabaza yasohotse mu by'ukuri ahantu henshi. Ababisomye bashobora wenda bakumva hari icyo babona twibagiwe, nka kwa kundi nyine nabwiye Ambrose nti niba hari umuntu usomye iyo press release akaba yumva hari ikintu agomba kongeramo, byaba byiza anayongeyemo ndetse akanamubwira ati dore nongeyemo iki ngiki. N'ahangaha ibintu by'uko abanyarwanda twakora intambwe, twatera intambwe yo kugera ibyo nyakubahwa munyamakuru ukunze kwita deba, akaba yakubwira ati ibi bintu wenda nubwo mubivuze gutya hano muri kwibesha, kuko nabyo birakenewe, ariko dufite iyo ntuze nyine umuntu yakwita ko ari ishuri turimo abanyarwanda twese. Icyo kibazo iyo mbogamizi y'uko abanyarwanda batinya, simbizi niba ari ugutinya, ariko badakunze kuba bakubwira ati ibi bintu wabyanditse ariko hari iki ngiki wibagiwe cyangwa se iki wagikabije, ndetse ukaba wakosora, byaba byiza. Ariko ibyo ni ukubwira abantu, tuba tubwira abantu tuzi ko nabo bashaka mu gaciro babona ko ibyo bintu bikwiye cyangwa se bidakwiye, ndumva nta kintu njye nakongeraho. Ikibazo cyo kubinyuza mu nzego, hari uburyo butandukanye. Inzego zimwe zemera ko nk'ubwo ubyohereje ukabihereza mu rwego rukabyapuruva, ariko no kugira ngo noneho ibyo bita gutekereza librement, nabyo bibe byahabwa agaciro, n'umuntu yabitekereje akabibahereza akabishyira ahagaragara, ni ukuvuga ko yemeye ko binengwa cyangwa se bishyigikirwa. Niba ubinenze binenge bigaragara aho ubinenga, niba unabishyigikiye noneho ubishyigikire bigaragare, icyo gihe hazavamo ikintu kigaragaza, gituma abanyarwanda nyine kiriya kibazo dusa nk'aho twateye imboni tweretse abanyarwanda cyo kugira ngo u Rwanda turuze kugwa ahantu habi, tukibonera umuti mwiza ushimishije benshi. Sinzi, ni ukwizera yuko abakurikiye ibisobanuro byanyu babyumvise, impamvu bibagora cyangwa byabagoye kubyumvisha abo musanzwe mukorana nabo mu miryango, noneho mukabona byoroshye kurushaho kubitanga ku giti cyanyu. Ni ukuvuga rero yuko
n'igihe mwabisohora mwaragerageje kubibamenyesha ntibabyumve, n'igihe mwabisohora bishobora kugwa mu matwi afunze, noneho iyo ntabaza ntihabwa agaciro mwizeye. Ariko ubwo nizere yuko atariko bimeze. Ikindi kibazo numva nababaza ubu ni impamvu mubikoze ubu, kubera yuko inkotanyi zimaze imyaka n'imyaka zikorana ubugome nk'ubwo cyangwa se buruta n'ubwo zikoresha ubu ngubu ku mugaragaro. Nta gihe zigeze zireka gutera ubwoba, nta gihe zigeze kureka kwica, nta gihe zigeze zireka guhohotera rubanda hirya no hino, ndetse leta y'inkotanyi yubatse inzego kuva hasi kugera hejuru, n'amategeko kuva hasi kugera hejuru agenewe gukora ironda koko mu gihugu, ndetse no guhungabanya umutekano w'abenegihugu. Babigize politike imyaka n'imyaka, ku buryo rero ubu ngubu ibibu n'umwaka ushize byarabaga, no mu myaka 5 byarabaga, no mu myaka 10 byarabaga. Kuki ubu ngubu? Kandi n'icyo gihe nta gihe abantu batagiye batabaza. Igihe babonaga imirambo ireremba muri Rweru, abantu bose baravuga bati dore uko bimeze, kandi abantu barabohwa bagacibwa imitwe bakajugunywa muri Rweru baziritse amaboko inyuma. Nta gihe mu ma prefecture hirya no hino mu makomine batagiye bakubita ndetse bakica abaturage bahohoteye. Biriya byo gufata abagore ku ngufu cyangwa iki, ibyo ni ibintu bimenyerewe basanzwe bakora, bimwe bikajya hanze ibindi ntibije hanze, ariko ni ibintu bisanzwe. Iyo ntabaza rero mubonye ko ari ngombwa gutanga ubu, kandi no mu myaka ishize nta gihe abantu batagiye bahora bavuga bati ibandika kuri internet ngo turatabaje, ndetse amabaruwa amaze kugera muri za ambasade cyangwa se muri za ministeri z'ibihugu abenshi dutuyemo, amaze kuba menshi cyane uko agenda yiyapimira buri mwaka. Kuki ubu ngubu, kuki mwumva yuko ubu ngubu hari ikizahinduka, cyangwa se mwumva yuko ubu ngubu aribwo bakajije umurego kurushaho? Igisubizo naguha kuri icyo kibazo, kuki ubu ngubu, nibyo koko ubugome bw'inkotanyi si ubwa none, buracyakomeza. Ariko muri iki gihe hari ikintu gishya abantu twamye dutabaza mu buryo bunyuranye. Ikintu gishya, hari navuga ko ari efe Kizito. Kizito, hari urupfu rwe, hari dimension y'ubugome bwa FPR yabugejejeho, ku buryo intabaza zabaye mbere y'urupfu rwa Kizito zigomba gutandukana n'izigomba kuba nyuma y'urupfu rwe. Kandi bikaba byaratweretse abifuza bose ko hari icyahinduka mu Rwanda, ko Kagame n'agatsiko ke ntacyo batakora mu bugome bwabo kugira ngo baramuke. Nyuma rero yo kwica Kizito, tukabona ko ushobora gukurikiraho ari Victoire Ingabire. Tukavuga tuti
byaba binoze ko abanyarwanda dukomeza kurebera nyuma y'uko yica Kizito ubutaha azicana Ingabire ntacyo abantu dukoze, ntacyo abantu dutekereje. Ku bwanjye naho intabaza za mbere n'izigomba kubaho ubu ngubu zitandukaniye. Kizito yari umuntu udasanzwe. Kuba ubutegetsi bwaramwishe, ubugome bwabwo bwarenze irengero ku buryo nyine bushobora noneho gukora n'ibidakorwa. Ntabwo rero byaba byiza abanyarwanda batekereza bakomeza kurebera ntacyo bakoze ngo bizarinde bibagwaho nkaho bikomeje kuba nk'ibisanzwe. Nicyo mbona gishya muri intabaza twakoze kitandukanye n'izakozwe mbere. Nakunganira gatoya Ambrose, donc uburyo bisobanuye mu by'ukuri werekanye nyine ko d'abord ibyo Simon yaravuze ngo mbese kuki ari dusanze ari intabaza, donc intabaza na mbere zarakorwaga kandi nibyo kuva buri gihe abanyarwanda baratabazaga berekana ububi bwa FPR mu buryo butandukanye, dukora za communique nk'uko nyine Ambrose yabivuze. N'ubu donc harabari mu mashaka ari mu mashirahamwe ari hehe ibyo intabaza zabayeho. Ariko ubu ngubu koko urupfu yicwa rya Kizito ryabaye nka cya gitonyanga bavuga ngo amazi arenze inkombe. Ariko uretse nyine kuba amazi arenze inkombe, hari niyo nako kantu kari gukomanga umuntu ari kubona ingota iri hejuru y'umutwe wa Ingabire Victoire. Kuba rero iyo situation tugomba abanyarwanda mu by'ukuri tutagomba gupfuka amaso ngo nitukubireba, nico intabaza mu by'ukuri igamije. Kuko ibindi byose ibibi birazwi, uburyo abantu bavuze induru kuri ibyo bibi bikorwa mu Rwanda bikorerwa abanyarwanda nabwo burazwi, ariko ntibihagije. Ubanza ubu ngubu ari nka yanzogera nyine yo kubwira abantu, ariko kumanza byarenze ku buryo nta kindi kintu gisigaye uretse wenda kuba wagenda nyine noneho umuntu akavuga ati nanjye ndaje. Mbese umuntu akaba yagenda ukavuga uti ngiye kujana na Ingabire aho kugira ngo mwicare abone mwica asabwa. Nuko nge nabivuga muri make. Murakoze ubwo mudusobanuriye impamvu mwasanze ari ngombwa kubivuga ubu ngubu mwongera ku byari bisanzwe bivugwa. Mu ngingo mu bikorwa mwatekereje mwagiriye inama abantu byo gukora, hari byinshi usanga ari ibintu nakwita teorike, ibintu biruhije kumva icyo mushaka kuvuga cyangwa se aho mushaka kugera n'uburyo ibintu byagerwaho. Nkaho muvuga muti abarwanya ingoma mpotozi ya FPR bakurikiza umurongo wa politiki ushyira imbere inyungu za rubanda, bakwiye kwikusanya bidatinze bagahuza ingufu zabo. Icyo ni kimwe mu byo mwavuze, kuko mwatanze ingero esheshatu z'ibintu bishobora gukorwa. Ibyo ngibyo byagiye bivugwa kuva kera byo kugira ngo abaharanira uburenganzira, abaharanira guhindura ibintu mu Rwanda bagerageza kwisuganya kugira ngo bahuze umugambi, barebe icyo bumvikanaho, bagihuze, barebe icyazakorwa. None n'ubu ngubu mubisubiyemo, no mu myaka 5 muzabisubiramo, kuko nk'uko mu myaka 10 byasubirwagamo nta gihe bitavugwa, kandi nta gihe abantu batagerageza kwishyira hamwe byarangiza bigahomboka. Kwandika ingingo murareba mukabona koko atari murareba mukabona bifite icyo kuba mubyanditse, bifite icyo birahindura ugereranyije nuko byagiye byandikwa mu myaka ishize.
nshobora kugira icyo mbivugaho donc kuri iyi ngingo abarwanya ingoma mpotozi ya FPR bakurikiza umurongo wa politike ushyira imbere inyungu za rubanda bakwiye kwikusanya bidatinze bagahuza ingufu zabo. Hano ikintu gishyizwe imbere ni uko mu by'ukuri mu bantu bose barwanya ingoma mpotozi ya FPR bashobora kuba badakurikiza imirongo ya politiki imwe. Hano turasaba ko abantu mbere yo kugira mbese bagomba kumenya umurongo wa politiki wakurikiza mu wuhe. Hano hari ikibazo cy'uko hari aha twakwibuka mbese nka rwa rugero igihe abantu mu Rwanda bavuga ko barwanira demokarasi bakaja gufatanya na FPR kurwanya Habyarimana. Mu by'ukuri kurwanya Habyarimana ntabwo kwari guharanira demokarasi, kwari kurwanira ubutegetsi ukabukuraho Habyarimana ukabushaho FPR. Niko byagenze. Donc ibyo byatubereye urugero rw'uko abantu batari bazi umurongo wabo wa politiki bituma bafatanya mu by'ukuri kuko nta kupfuka amaso. Nanone tuzi ko mu bafashije FPR nk'abantu bari muri Force Democratique de Changement mu nkunga bahaye FPR yo gutuma guverinoma yo mu Rwanda ikora nabi idakora uko yagomba gukora, byashegeshe ubutegetsi bwariho bituma ndetse inkotanyi zifata ubutegetsi. Ubu ngubu ikibazo hano ducaho akarongo ni uko umurongo wa politiki abantu barwanya FPR baba bumva bahuriyeho, abahuriye ku murongo umwe, kuko wenda tugarutse nko ku bibazo by'u Rwanda hari dodo muziko hari biriya byo ko bavuga les démocrates, les républicains, les extrême gauche, ibyo ngibyo n'intuzi. Ariko mu Rwanda hari uburyo bundi wenda tubizi, hari witwa Munyangaje wigeze kubyandikaho neza avuga ati hari abashigikiye repubulika yindi ivuga ko ubutegetsi bukorera rubanda bushyirwaho na rubanda bugakorera rubanda. Hano hakaba ari n'abashigikiye ko ubutegetsi ari ubw'abantu agatsiko kabuvukanye kakaba kabufiteho uburenganzira abandi akaba ari abagererwa. Icyo gihe niba ubu ngubu ingoma ya FPR tuyibara nkuko ntabwo yita ko ari repubulika, ariko ntabwo ari repubulika, turabibona twese kuko ntabwo repubulika yagandaguza agati baraba Ingabire n'abaki bari gushaka gusa kwerekana aho amakosa ari, aho kugira ngo bumvwe ahubwo bagahungetwa buri gihe. Ibi ngibi iyo tuvuze ngo abarwanya abakurikiza umurongo wa politike ushyira imbere inyungu za rubanda, mu kuvuga ko hari amashyaka ya politike yiyumva ko afite uwo murongo, ayo ngayo niyo duhamagarira kwishyira hamwe, noneho bagakora ibikorwa uwo murongo wabo ubategeka. Kuvuga ngo kera iyo ndwara y'uko hari ukuntu wenda abantu batagerageza kumvikana neza ku murongo wabo wa politike, kuko iyo uwo murongo bamaze kudefinisa mu by'ukuri niwo ugaragaza intumbero y'ibikorwa by'ishaka by'abo bantu. Icyo gihe iyo bitabaye gutyo aba ari ugukorera aba ari ukuvuga ko ari ukujya muri direction batazi, ni ukuvuga ko batavaze. Nicyo iki gitekerezo twafashezeho wanyongerera ushobora reka mwunganire. Yego. Mu kunganira Valence nakongeraho aka kantu nuko kugeza ubu amashyaka hari abagaragaye ko bashyize imbere intambara. Nta kuntu umuntu uharanira inyungu z'abaturage muri politiki ye yo guhindura ibintu yashyira imbere intambara. Intambara tuzi ingaruka zigira ku baturage. Mu gihe rero abanyamashyaka bahuje umurongo wa politiki uharanira inyungu z'abaturage, udashaka intambara mu gukemura ibibazo bafite, nk'abo bajya hamwe bitabagoye, kuko baba barwanya icyo ari cyo cyose cyatuma abaturage bajya mu kaga kurusha ako bari basanzwemo. Intambara nta mugani wa Victoire Ingabire nta bibazo ikemura, ababyungukiramo n'udutsiko. Nk'umunyapolitiki wavuga ko ngo muri miliyoni 12 dufite
hapfuye nka miliyoni imwe cyangwa ebyiri ngo ariko ibintu bigahinduka, urumva iyo miliyoni cyangwa izo ebyiri zo zaba zipfiriye iki kugira ngo ibintu bihinduke? Biba bigaragara ko uwo munyapolitike nta gaciro aha ubuzima bw'umuturage. nyine twashyizeho ruriya rugero rumwe mu byakorwa kugira ngo abatekereza kimwe mu guharanira inyungu z'abaturage babe bakwikusanya mu gihe umurongo wa politiki wabo werekana ko mbese baharanira inyungu za rubanda kurusha abandi. Ndumva bitabagora bashoboye kubireba muri ubwo buryo, kandi byaruta uko byari bimeze mu gihe cyashize, cyane cyane mu gihe na contexte politique yahindutse. Ubutegetsi bwa Kagame na FPR busa buri kugenda bukendera nubwo ubugome bwabwo bugenda burushaho, ariko biragaragara ko hari icyahindutse ugereranyije n'imyaka yashize. Urakoze. Ubwo mutubwiye igitekerezo cyari inyuma y'iriya ngingo, ariko ntabwo mudusobanurira ukuntu kubyandika byonyine aha ngaha muvuga muti abo barwanya FPR ariko bakurikiza umurongo wa politiki ushyira imbere inyungu z'abanyarwanda, inyungu za rubanda, ko bakwiye kwisuganya. Ntibyerekana nyine ukuntu icyo kintu gishobora kugerwaho, kuko niba bigeze magingo aya abantu amashyaka atarashobora kwishyira hamwe n'ayashoboye kwishyira hamwe akajya asanga barahuje inkoko n'ingurube, intama n'inzoka, iki byose ari ibintu incompatible bigahomboka, kuba mubivuze gutya mu nyandiko mucakaje, murakeka yuko hari abo birashitura mu banyamashyaka cyangwa mu bagize imiryango ishaka guhindura ibintu kandi yita kuri rubanda. Hakaba hari n'ikindi kibazo cyo kuvuga ngo ninde se ko kuzemera yuko we akurikira umurongo udaharanira inyungu za rubanda. Valensi wasabye ijambo ni ryawe. Wigeze kutubaza uti hari ibyo muvuga, hari amashaka, hari amashyirahamwe ndetse n'amashaka mushobora kuba murimo. Nzi ko nko mu shaka nje ndimo ubu hari ibikorwa byo kugerageza kugira ngo mbese byo ntabwo ari ukuvuga ko umurongo utazwi, umurongo wacu w'ishema urazwi, ariko hari uburyo turi gukoraho kugira ngo uwo murongo abantu tugeze ku bantu twumva dushobora kuba tuwusangiye, nidusanga tuwuriyeho rwose nk'uko tubyumva, icyo gihe birumvikana ko gukomeza gushyira ingufu hamwe bidufasha, bitwongerera imbaraga. Nubwo ni muri iyo sanse, ariko ibyo uvuze mu by'ukuri ntabwo ntidusuzugura abantu bari gukora n'ibikorwa bikorwa mbere, ndetse nk'inama iherutse yahuriyemo amashyaka ya politike n'amashyirahamwe, birumvikana ko ni ubwa mbere yari ibaye, ariko nta ubundi abantu kuba bahura bakaganira ibintu ubwabyo byiza. Ariko nyine ikintu nge numva nakongera ku byo nari kuvuga ni uko icyo gitekerezo cyo kumenya intumbero y'ishyirahamwe, intumbero y'ishyaka, mbese umurongo wayo abantu bakurikije, ari ngombwa kugira ngo babe bakwihutisha ibikorwa byabo bibageza ku nyungu bashaka kugeraho. Nakongeraho akantu gatoya, kuba ruriya rugero twarashyize mu byakorwa, twifuzaga ko abanyapolitike babona hari icyo byabungura gushakisha abo bahuje uwo murongo wa politike wo kwerekana ko batsimbara ku nyungu za rubanda kurusha ibindi byose. Uwabitekerezaga kugira ngo arusheho umurava wo kugira ngo ashakishe n'abandi batekereza kimwe,
bafite uwo murongo wa politiki wo guharanira inyungu za rubanda kurusha ibindi byose, kugira ngo doko ni ukumwakoraja kugira ngo abikore kurushaho. Muri make nicyo twari tugambiriye dushyiraho iriya rugero rwo mu byakorwa. Murakoze cyane. Hari byinshi wenda abantu bazaganiraho muramutse mumaze kubona feedback y'ibyakozwe. Ndabona igihe twari twateganyije kigiye kurangira. Nagira ngo mbasabe mbaha akanya buri muntu atange umusozo kuri iki kiganiro, kandi munavuge kurushaho wenda mutsikamira icyo muteze kuri rubanda bakurikiye ibi biganiro, iki kiganiro, no ku bandi bose, abo banyamashyaka n'abandi bafite imiryango nabo bafite wenda influence ku bandi banyarwanda, bashobora kubafasha kugeza gusunika icyo gitekerezo kugira ngo kizabyare umusaruro. Abanze ngushimire Simeon waduhaye uru rubuga rwo kuganira n'abumva ijwi rya rubanda, kugira ngo dusangire igitekerezo twari twagejeje ku bakunda gusoma inyandiko ducisha ku mbuga zinyuranye. Igitekerezo cy'intabaza twasobanuye impamvu yayo, ibihe bidasanzwe turimo, icyo umuntu yarangiza asaba abakurikiye iki kiganiro nuko abanyarwanda tutari dukwiye gukomeza kurebera, kuba umugani nk'uko tubivuga muri iyo nyandiko, kuba ba ntibindeba, gukomeza kugira ubwoba, ahubwo buri muntu yisuzume ku giti cye, yibaze ati koko 94 izongere ibe ndeba kandi hari icyo nashoboraga gukora. Twisuzume, twibaze, turebe icyo twakora ku giti cyacu, tudategereje ko hari uzatubwira ngo gana haga na hariya. Upfa kuba utekereje ikintu kitagira uwo kibangamira, kidahutaza mugenzi wawe, ariko fata akanya utekereze uti koko Victoire Kagame azarinde amwica, ntacyo nibwirije ngo ngire icyo mfata ku initiative nkora ku giti cyanjye. Umutima nama wanyu rero niwo ugomba kubayobora mu gushakisha icyo mwakora, mukaba mwaganira na bagenzi banyu, mukareba hamwe igikwiye, ariko akaga ntikazatugwire kandi mwaragize ibimenyetso bibabwira ko Kagame ari kutuganisha ahaga h'igihugu cyacu n'abanyarwanda twese muri rusange. Naho narangiriza gushimira Simeon uyu mwanya waduhaye, sezera no kubakomeje kutwumva n'abazatwumva nyuma y'iki kiganiro, na mugenzi wanjye Valence twasangiye iki kiganiro. Simeon, ndagira ngo nanjye ndangize nsaba, mu by'ukuri ibintu twavuze mu ntabaza ntabwo ari kuba twarahereye ku byabaye mu mateka, nuko mu by'ukuri ari ibintu byagiye bitwereka uko nkunze kongera kugaruka muri za 90, kuko niho wenda nari nkangutse, nari mfite ngo nari ndi jeune, donc nibuka ukuntu abantu babonye ikintu cyitwa kubohoza cyatangiye muri prefecture ya Gitarama, babohoza abarwanashyaka ba MRND babasenyera.
abantu bamwe bakabyumva ko abantu bakabyumva ko ari ibintu bizima, bamwe bakabireba bakabyakira, bakanabyina ko basenyeye umuntu w'umuyoboke wa MRND ari muri Gitarama muri 1991-92. Mu by'ukuri ibyo bintu ntabwo byari bigamije kubaka dongo nibyo nk'ubu Ambroise yaravuze ati ikintu niba hari ikintu ushobora gukora kitabangamiye mugenzi wawe ahubwo kimushigikiye kimufasha, icyo kintu kigomba gukorwa. Ibyo bintu byo kubohozwa umuntu wabizanye n'ubwo ko ari umuntu wari ufite umugambi yagezeho, byarabaye birakomeza. Twavuze ukuntu bagapyisi bishwe n'abandi, none ibyo bitugeza aho byatugejeje kugira ngo ubu ngubu turebere nyine nk'uko mugenzi wanjye yarabivuze, kugeza ubwo abantu bafashwe n'umunyamakuru bakaba bavuga bati akatuye imyaka ingahe kubera ko gusa yaje kwerekana uko abantu bari kurengana basenyerwa amazu, uko abantu bari kurengana bafatwa ku ngufu, noneho akabizira. Kuko buriya butegetsi nyine nk'uko yabivuze Simeon bufite uburyo buhishira bukakuhimbira ibyaha, noneho ubwo kubera ko wowe watunze agatoki bya bibi byayo y'amabi yabo, ahubwo bakaguhimbira ibyaha kugira ngo bakwikize. Nk'ubu ngubu nyine bagaba bari gukora uko bashoboye ngo babuze Ingabire kuba yakwamagana biriya byo kuba bari gushaka kuja gukingiza abantu ngo inkingo za covid zitariho. Mu by'ukuri abanyarwanda bakaja kubagira imbeba zo kwigiraho zo kugerageza b'ingingo. Ibyo bintu niba hari umuntu warushoboye kubyamagana bamwatse moyen de communication, birumvikana ko ari icyo bagamije n'ibindi byinshi. Kugira ngo umunyarwanda uwo ari we wese yumve ko afite uruhare mu gukora uko ashoboye kugira ngo buri munyarwanda ashobore kugenda mu Rwanda yemye yumva ko afite uburenganzira bwe, kandi nawe ashimishijwe n'uko mugenzi we uburenganzira bwe nawe abufite, ko bahura bagasabana nta kibazo. Icyo kintu numva ko wenda dushobora kuba byari byose nemera ko twakoze uko dushoboye kugira ngo tugeze ku banyarwanda. Abumva nyine wenda hari icyo tutavuze neza niba se hari icyo tutagomba kuvuga babitubwira, ariko nicyo kintu cy'ingenzi ngeneka tugomba kugira no kwiga kuba twagerageza kujya tuganirira ku nyandiko umuntu yashize ahagaragara. Murakoze, ndagira ngo nanjye mbashimire ko mwaduhaye umwanya, kandi nshimire n'abazumva iki kiganiro, nibishoboka bazatubwire cyangwa se niba hari ababa bahari bakaba batubwira ikibazo bafite. Akantu ka nyuma Simeon, mbere yuko dutandukana hari akantu nibutse abantu bakwiye gutekerezaho. Hari ahantu Bernard Ntaganda yavuze ko bamutumije muri iriya biro ngo y'ubugenzacyaha, bakamubwira ko bamuziza ko ngo atabariza Victoire Ingabire. Mutekereze namwe kuzizwa ko utabarije umuntu. Ako ni kamwe. Aka kabiri, mwibuke uriya munyamakuru wasabye ko Victoire Ingabire yakwicwa. Kugeza uyu munsi ukwezi kurashize, nta butegetsi bwa Kagame bwigeze bugira icyo uvuga ko uwo munyamakuru wasabye ku karubanda ko Victoire yakwicwa. Ibintu nk'ibyo bibiri bikwereka aho turi kugana, aho umuntu asaba ku mugaragaro ati rwose akwiye kwicwa, ni umwanzi w'igihugu n'iki. Ejo rero Victoire yakwicwa akaba yishwe nyine nk'umwanzi w'igihugu. Mubitekerezeho, naho ndangiriza mbwira abanyarwanda nti mutekereze icyakorwa. Murakoze. Murakoze cyane Ambroise na Valence kuba mutugejejeho ibitekerezo byanyu, kuba mudusobanuriye iby'iyi ntabaza, kandi mukaba mwibukije abanyarwanda ko bagomba gushaka uburyo bashoboye kugeraho bwose bwabafasha kuvanaho iriya ngoma mpotozi y'inkotanyi. Murakoze. Ahasigaye ni mugira za feedback, nabwo mushobora kuzabona urundi rubuga kugira ngo mudusobanurire aho icyo gitekerezo kigeze n'ukuntu cyakiriwe. Imana ikomeze ibafashe. Ndashimira kandi n'abakurikiye radio Ijwi rya Rubanda kugeza ku isaha. Ndabashimiye, ubwo naho ubutaha.
iyi ni radiyo ijwi rya rubanda.